Turabizi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku munsi wa kane ku itariki ya 31/12/2022 ni umunsi bizihizaga isabukuru y'imyaka 62 iki gihugu kibonye ubwigenge. Yego. Uyu munsi waranzwe n'ibihe bikorwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ubuyobozi bwatangarije icy'abaturage. Urebye uyu munsi waranzwe n'ibyishimo bikomeye cyane, dore ko ari nabwo babonye ibisigazwa bya Patrice Lumumba. Umubiri we iryinyo. Umubiri we iryinyo, iryinyo. Abaturage se bakiriye gute kuba uyu ufatwa nk'intwari ya Kongo ndetse n'Afrika, kimwe mu gice cy'umubiri cyongeye kugaruka mu gihugu kikanashyingurwa mu cyubahiro? Abaturage babyakiriye gute, babitangaje bite? Abaturage barabyishimiye cyane, kuko n'ubundi muzi ko biriya bisigazwa byakomotse mu Bubiligi Buruseli. Yego. Bumvaga ko atakagombye gushyingurwa hanze y'igihugu, ko agomba kuza gushyingurwa mu gihugu cye cy'amavuko, kuko ari naho afatwa nk'intwari ikomeye cyane ndetse n'intwari ya Afurika. Yego, birumvikana. Ni ibiki bindi ubuyobozi bwagarutseho muri iki gikorwa cyo gushyingura uyu wahoze ari minisitiri w'intebe wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo? Ni irihe jambo ubuyobozi bwabwiye abaturage muri uyu muhango? Urebye abayobozi basa naho babigarutseho cyane, habaho kwibukiranya ibikorwa bimwe na bimwe byaranzwe n'uriya mugabo Patrice Lumumba. Yego. Noneho ikindi kintu perezida yagarutseho kiseke deflekti, nuko yagarutse ku mitwe ibabuza umutekano ibazwa mu mujyi wa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yego. Akomeza avuga ko umwanzi wa M23 atazigera na rimwe bagira ibiganiro ndetse ndabona hano baravuze ko ngo nta biganiro bazigera bagirana n'imitwe yitwaje intwaro ngo babe babinjiza mu gisirikare cya leta. Yego, hari ibindi yagarutseho mbona byanditswe cyane mu binyamakuru mpuzamahanga bitandukanye, ngira ngo tubwire uko abaturage babyakiriye. Yego. Aho yavuze ko bagiye gukora ibishoboka byose bavane ku butaka M23. Abaturage babivuzeho iki mu gihe kandi igisirikare cya Kongo kigaragaza imbaraga nke mu gihe hateguye ibikorwa bya gisirikare byo guhangana na M23? Bo, abaturage n'ubundi bakomeje kugaragaza ko abaturage igisirikare cya FARDC nta mbaraga gifite, ahubwo ko bakomeje kugenda babibaza se aba bantu twumva ngo ni ingabo zacu zijya ku rugamba zarakoze imyitozo cyangwa zijya ku rugamba n'ubundi babita ko bagiye ku rugamba ariko n'ubundi batagiyeho. Mbese ni amagambo agiye atandukanye akomeza kugenda ava mu baturage batuye leta muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mbese bakavuga ko n'ubundi ari urujijo rukomeye cyane, kuko n'igihe na kimwe bajya ku rugamba ngo batsinde. Bakavuga ko n'ubundi bakagombye kuguma hamwe ndetse bagategereza ibyemezo byafatiwe mu nama yabaye ku itariki ya 20/2022 yabereye Nairobi. Y'ingabo yo kohereza icyemezo cyo kohereza ingabo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ingabo za EAC. Ingabo za East African Community, bakaba bategereza nibura basi zikazaza zikagira icyo zikora, noneho nibura FARDC igafatanya nabo, kuko bo akenshi bagiye ku rugamba nta cyizere mbese abaturage baba bafite kuko cyo kuvuga ko icyo kumenya nibura niba bari butsinde cyangwa se niba batari buze gutsinda, kuko abaturage bo ubwabo basa naho bararambiwe kumva ko FARDC n'ubundi yagiye kurwanya imitwe kandi baba bazi neza ko batari butsinde. Mbese basa naho bacitse intege cyane kumva ngo FARDC ajya ku rugamba cyangwa se mayimayi cyangwa se FDLR, bakabona ko n'ubundi nta mitsindire bari buze kuza nibura bavuga ngo nibura twatsinze cyangwa se amahoro yaboneka. Yego, reka dukomeze tubagezaho n'aya makuru. Wa gatanu ku itariki ya 1/2022, ni amakuru aje mu gihe mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hakomeje kuberamo intambara ikomeye ihuje igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC ndetse n'umutwe w'inyeshyamba za M23. Ni ibintu bikomeje kugenda bigarukaho cyane ndetse binavugwaho ibibazo by'intambara bikomeje guhangayikisha abatari bake, ndetse ibi bikaba bikomeje kugira ingaruka zikomeye ku baturage
baturage batuye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo akomeje kugaragara ihohoterwa riri gukorerwa abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda akaba ari amakuru agezweho tugiye kubagezaho ni ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatanu ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi 2022 ingusaho banatwe kandi niba ari n'ubwa mbere dukurikiye uri munsi ya video ukande kuri buti tukuru kore subscribe maze yongere mu muryango mugari w'abana twe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho amahoro y'Imana akomeze abane namwe muri gahunda murimo zitandukanye amakuru yamenyekanye ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatanu akaba ari amakuru yatangajwe n'umuryango w'abibumbye aho watangaje ku ingabo zawo zikora mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi Kongo zarashweho igisasu cya rokete ibiro bikaba byakozwe n'inyeshyamba akaba ari ari amakuru yakomeje kugenda garukwaho kuri page ya mbere y'ibitangazamakuru bikomeye ku isi byandika ku mutekano ndetse na politike yo muri Afrika y'uburasirazuba ndetse akaba ari n'amakuru akomeza kugenda garukwaho aho kugeza ubu ngubu rero bitaratangazwa niba hari abakomeretse cyangwa abapfuye kubera icyo gitero cyabereye mu karere ka Kabindi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru agacinye shyamba za M23 zirwaniramo ni mugerero ni yamaganye icyo gitero cyayigabweho mu ntangiriro z'iki cyumweru igisirikare cya Kongo cyari cyatangaje ko kisubije uduce cyari cyambuwe n'abarwanyi ba M23 nyuma rero y'imirwano ikomeye imirwano hagati ya M23 n'ingabo za Kongo ikaba yaratangiye kuva muri Mata aho iyi mirwano yagiye ituma ibintu bitandukanye bigenda bizamba muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ibyaje kurangira ku itariki ya 13 Kamena 2022 igisirikare cya M23 gifashe umujyi wa Bunagana biro bikaba byaratumye ibihumbi by'abantu bagera ku 175 bava mu byabo ni mujyi abandi bagiye bahunga kubera imirwano ikomeje kugenda ifata indi ntera akaba ari umwuka mubi kuri ubu ngubu wazamutse hagati y'ibihugu by'u Rwanda ndetse na Kongo aho Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ishinja u Rwanda gutera inkunga uyu mutwe ni mujyi u Rwanda ruhakana ibingibi ndetse rugatanga n'ibimenyetso akaba rero ari amakuru yanatangajwe ndetse anemezwa n'umuvugizi wa M23 yatangaje ko nta bufasha na butoya leta y'u Rwanda iha umutwe wa M23 aho uyu muvugizi wa M23 Majoro Wiringoma yatangaje ko bimwe mu bikoresho uyu mutwe ukoresha ubigurira abasirikare ba Kongo ndetse ibindi akaba ari ibyo bari barabitse mu mwaka wa 2013 ubwo bamwe bahungiraga mu gihugu cya Uganda ni mugiye kandi uyu musirikare majoro Wiringoma yatangaje ko hari bimwe mu bikoresho bakoresha bambura abasirikare ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho babahanganye ku rugamba bakirukanka bakabita urugero ruhari rwa hafi ni ibyabaye ku itariki ya 13 Kamena 2022 ibunagana aho ingabo za Kongo zataye ibikoresho bimwe bya gisirikare birimo ibifaru ndetse n'imbunda bamwe bahungira mu gihugu cya Uganda ni mujye abandi bakuyemo imyenda ya gisirikare bivanga mu baturage akaba ari ari amakuru akomeje kugarukwaho y'ibiri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nkwibutse ko kuwa gatatu abayobozi bakuru ba Loni babwiye akanama k'umuryango gashinzwe umutekano ko M23 yitwara nk'igisirikare gifite ubushobozi ndetse gifite n'imbaraga zidasanzwe bi